bakunzi bacu nkuko musanzwe mubimenyereye uyu munsi ni yacu no yanyu ihora bagezeho utuntu twiza umunsi tugiye gukora iki tugiye gusura gereza tumenye ubuzima bwa gereza babayeho bate ese babikora gute ese gufungwa bisaba iki ndabizi ushobora kuba wifuza gufungwa ariko warabuze amahirwe yo gufungwa tugiye kuganira abanyururu cyangwa abagororwa bakubwire ukuntu wafungwa icyo byagusaba icyo wakora ese wafunga imyaka ingahe reka tubabaze ese ubuzima babayeho barabwishimiye turaza kubimenya uyu munsi rero muze kudukurikirana nimuze gukuraho kandi mukore subscribe share na comment tayari twagiye umunyiru wa mbere tubugweho turaza kumva icyaha yakoze nawe urifuza kugikora ni gute wagikoramo gute wabikora neza kumurusha asigaye ubundi ukiberamo bakunzi bacu nk'uko mubibona bamfungiranye nanjye mbere ngiye kubamo bakunzi bacu sinzi ko muri kubumva dore akanya bamfunze rwose sinzi ko ndi buvemo nabuzano gusohokera menya ahandi iyo winjiye mutavamo gusa nabaracya gukora share like na comment ubundi gufungwa menya ari iki bisaba ambwaho